Njanira kagafuka mu gikoni. Eh? Pazo, ifu yari imo hano yishyize he? Ndayimenye. Ngo ngo iki? Kubera iki se kandi? Ariko kukibaza ubusa si. Irafu se yarinze baramutayibona. Ngo ibora. Kuburyo se wanayimena nta muntu bajije. Sawa nyina. Ese abana ba? Ko mubyutse muburana habaye iki? Ma, ibaze ko Pazo amenye yafutwari dusigaranye. Ngo ayimena ni ko Pazo. Ubu ko tumerewe turabo kumena ibiryo koko. Numvise yaratangiye guhumura nabi nyine ndahimena. Ibyo ni giye wari kubireba. Yego yaje magahuyu ariko nibyo ari kutubuza kuyiteka. Ese ubundi ko ibyo guteka ntabyo uzi kuki utabanje kubaza mama? Si, nyinafashe icyemezo mu mwanya wa papa mu gihe adahari. Ari byo numva bikwiye. Ubuse murarya iki koko? Ise yarahemutse. Umuntu wagiye ntawabwiye nta nifaranga dusigiye koko. Reka ni muhumure ndahari. Umuntu w'umugabo ngiye gushakisha amafaranga nyimba amuhaye. Ah, winera amazi gaju. Iyo hututi ni iki wakogeje neza? Valentine nshaka kugenda. Nutagira vuba ibi byombo ndabigusigamo. Ubundi se ko washyushye bimeze gute? Sinshaka gukererwa ku ishuri. Nacikanwa n'urukingo rwa kabiri rurinda kanseri y'inkondo y'umura. Wagira ngo si wowe rwose ukuntu rwa mbere wari warutinye. Sha nari naramenye ibyo ari byo neza. Kugira ngo iyantwaye tata dusobanurira neza nari gupfa kubyemera. Reka rero tubanze turangize aya masahani, sibyo? Ariko Valanti, uzi ko udahawe urukingo rwa kabiri utaba wakingiwe byuzuye. Aha, ndumva usigaye bizobereyemo. Mwaramutse bana ba? Mwaramutse mama. Ndabona mwazindutse wagira ngo mwari muzi ko ngiye kubatuma. Ngo kudutuma? Muri iki gitondo se mama? Yego. Mva na mama kandi agiye kunyereza guhabwa urukingo rwa kabiri. Uzi ko ari uyu munsi ku ishuri? Harya? Yewe, udakingiwe nanjye sinakwemerera. Ubwo rero ni mugende nonaha ibyo mbo ndabyiyogereza. None se mama urashaka kudutuma he? Ndashaka kubaha ibintu mu nshyiriranyo rwo kuruwanya. Ndabikeneye cyane. Gaju. Karambi. Uratwara iyi amverope. Valanti, uratwara aya mata. Valanti, babaruze tugende hakiri kare nakererwa. None se we, Gasaro yanagize ngo ninjye hanze none yakomeje kurira. Ceceka shaga igi. Mubizi, wakubwira ko rimwe na rimwe binyebera ariyo nanjye nkabiri. Ese sine, Gasaro abaye iki ko arira? Umuntu mugufashe. Urakoze papa, gusanze no kurya izi mbuto namugaburiraga. Akira urebe ko wakwemerera. Reka mutware ubuganira na Gigi nawe uruhuke gatoya. Shaka igi, buriya papa aramfasha. Njye n'umwana wanjye iyo tutamugira tuba twandagaye ku muhanda. Erika papa wanjye n'umwana mwiza cyane. Kabisa nanjye yandwanya inshuro nyinshi. Niyo mpamvu tugomba kugira icyo tumukorera. Uyu munsi ni anniversaire. Ah, mbese? Reka noneho muhamagaranye mwifurize. Umusa! Ceceka Gigi, ceceka. Turashaka kumukorera surprise. Eh, okay. Nari ngiye kumuhamagara da. Mbega Gigi, ahubwo reka mbwire Fisto ze dupange. Fisto! Oui, sine. Waje nka kubwira se. Ndaje sine. None se we mufite gahunda ki? Nyine tugiye gutegura anniversaire ya papa, turebe nk'ikintu twamugurira. Ariko abantu bo mubakire we. Mwebwe munibuka kugurira abantu kadukura anniversaire? Oya, Gigi si ubukire. Niki? Uburyo papa yatwakiriye akadufata neza, mba numva ntacyo tutamukorera keke icyo tutashobora. Erega ni umunsi w'amavuko we wa mbere agize turi kumwe nk'umuryango. Ha, birumvikana noneho. None se we muzi ibyo akunda? Afite igitekerezo ariko nzi ko Fisto atari bubyemere. Ese Gaju? Karam. Ma, kutaza ngo umbwire amakuru. Tuzi ko tutaherukanaga. Ndaje nyogoku, ndi kubika ibi bishyimbo twazanye. Oya, ibyo bishyimbo ngiye guhita mbitera. Intabire yariraye. Kandi Valanti, mwakoze kunzana n'amata nyabu. Gaju. Karam. Ngaho njanira muziko, mushyireho ayo mata mwazanye kugira ngo adapfa. Nyogoko, ngende kwihuta ngiye ku ishuri. Gaju. Karam. Aka kanya se? Nari nzi ko twirirwana mu gataha nyuma ya saa sita. Tugasiba ishuri se nyogoko? Nta kundi. Nyogoko. Ndakumva. Uyu munsi ntusanzwe kuri njye kuko ndakingirwa. Niko mwana wa? Urwaye ibiki wikingira? Nta kintu ndwaye ariko ndahabwa urukingo rwa kabiri rukingira kanseri y'inkondo y'umura. Ariko ibyo bintu by'inkingo birirwa babatera murabyizeye? Igonyogoku turabyizeye.
badusobanuriye neza rura rukingo rurinda kwandura virus itera kanseri y'inkonda y'umura none ngo gaje bamukingiye urwa mbere ntirwagira icyo rumara ngo bongere kandi oya nyogoko iyo ufashe inkingo ebyiri nibwo wawikingiye byuzuye nafashe urwa kabiri rero n'urwa mbere rwaba rupfuye ubusa aha reka reka ibyo sinabyizera Si urabona ko nizindiye ngo ngufashe kugura ibitenge mbone kujya ku ishuri. Yego sha. Reba iki ngiki we. Aya mabara si meza. Erega nabwo ndeba amabara gusani. Biterwa na design nshaka kuzagikoramo. Kuburyo nicyo kijimye ufite ugihitamo. Cyane, cyane pe. Ubwo uzi ishati yavamo hano. Mu budozi hawa mama yobera ku muntu utabizi. Ubundi si ugonza biki kugufasha ko mbona wanga ibyo nkubwiye. Aho kugibuka ko ngiye nabaye Kigali we. Ehe, nzi bisobanutse. Ariko anike we. Kumenya imideri nawe umuntu aturuka ntaho bihuriye. Gusa nk'ubu hari abakiriya abansabye kubakorera amashati y'aya mabara. Tu n'es pas un gigi. Yoani, vitesse. Ni sawa. Hagiye ku ishuri se yani? Aha, nari naje gufasha mushiki wawe kugura ibitenge ariko yandishije amazi ndigende. Ngo kugura ibitenge? Yee. Si. Ndi waguhaye uburenganzira bwo gukoresha amafaranga utambajije. Ehe, cyo. None se pazo, kuva ryari nkubwira ibyemezo ngiye gufata muri business yanjye. Nyine urabona, ariko nyine wakagumye kumbwira mbere yuko ubikora. Kazi ujye wihakabanga hano ni mu isoko. Si, ngwino turebe ibitenge ngiye nigire ku ishuri. Sawani. Pazo, uyu munsi urabona turi bucuruze. Sinzi mwana, gusa nyine ntayabonye sinzi uko byagenda. Nyine wakubitwa nk'abandi bose. Gigi, kuva papa yagenda. Mibereho ni danje pe. Kandi ibibazo byose ndabona ari njye bireba. Sha sababu z'isi rero ntizibura mwana. Nyamara nyogoko ndakumva mama kuba amahirwe yo gukingira indwara atarabagaho kera ntabwo byabuze abato kuyakoresha erega Valentina ibyo nkubwira ndarwana ku buzima bwa gaje rero gufata urukingo rwa kabiri ni ingenzi ku buzima bwa gaje kuko bizamurinda kanseri y'inkondo y'umura none se Valentina ko numvise abantu bavuga ko iyifashe urwo rukingo ushobora kutabyara ibyo ni ibihuha kandi rwose ntabwo ari byo nyogoko Nyamara nabyumvanye wa mugabo ucukura imisarane muri kabuto yose. Ko museka? Naringize ngo byibuze ni umujyanama w'ubuzima wabikubwiye. Mwiseka narazumvise da. Nyogoko. Amakuru yerekeye ubuzima ntago wayakura ku bantu batabisobanukiwe. Uyakura ku babizi nko kwa muganga n'ahandi hizewe. Mwarimu Marita yadusobanuriye neza ku rwo rukingo rwapimwe bikemezwa n'abahanga mu by'ubuzima. Ye Valentin, wari nsobanuye ndabyumva pe. Wa mugani hizi kwagenda ku byakera kandi uharaje iterambere. Erega nange barankingiye nyogoko. Urukingo rurinda kwandura virus itera kanseri y'inkondo y'umura. Nta mukobwa ukwiye kuruhomba mu buzima bwe. Ntibumva de? Gaju. Ahubwo nange turajyana bankingi. Ko museka. Bara nyogoko. Ibaze twajyanye na nyogoko rukishuri kwikindi. None. Oya nyogoko. Bakingira abana bato bafite imyaka 12 gusa. Nanjye banyingiye maze ariyo mfite. Ese mama. Oya sinakwemera ko agakobwa kanjye gacikwa n'amahirwe yo kugira ubuzima bwiza. Mwihute ahubwo mudasanga byarangiye. Sabura mu kigi. Na hejo. Ubureba ko gasara hica ciceka. Urakoze papa. Ngaho mwe mucuruza ndaje. Hari umuntu ngiye kwishyuza hari yahirye. Fisto, ngahambwira igitekerezo wungutse ubwo papa agiye. Ntidufite nimero ya mama se? Reka tumubaze icyo papa akunda tuze kukigura. Ngo duhamagara nde? Ariko Fisto, warasaze? Umuntu wanyirukanye n'umwana wanjye? Sine, akababaro kawe ndakumva pe. Gusa nawe ujye umwumva. Ni umugabo wabiteye aburu uko abigenza turahava. Fisto, nta kintu na kimwe cyane mvisha ko ibyo yakoze byari bikwiye. Kwirukana abana bawe wibyariye. Sine, wakagombye kwishyira mu mwanya we nawe ukumva icyemezo wari gufata kiruta kutwohereza hano. Ubu sashize igihe kingana icyo tazi no kureba uko tumerewe. Erega ni uko azi ko hano uri kumwe na papa kandi utekanye. Reka wimbeshye, abibwiwe ni iki? Ndakumva Sine. Ngaho basi mbwira undi muntu twabaza icyo papa akunda. Sha Fisto, si nkubije kumuhamagara rwose wowe umuhamagare, gusa njye sinamuhamagara. Ok, none reka mbanze muhamagare mbone kujya ku ishuri. Amasomo yagenze neza se pazo
Aha, mama. Umunsi kuna narambira. Wiki. Utashiranye ariko nyine namenye ko nzabigenza nkabona note. Guzabigenza gute se kandi? Nyine nasanze ngiye kujya ncuruza na gige kenshi mbere yo kujya ku ishuri kugira ngo mbone amafaranga ahagije tubashe guhaha. Pazo. Umara kuko simba ari gukora kandi nashakisha kandi kazi. Mama, nubwo yaba yakorera ngo bagukora nkabitaho. Erega ninje bireba. Ninje mugabo rugo rufite. Mama mwiriwe. Mwiriwe si. Pazo bite? Ni sawa mwana. Byagenze neza sema. Hari ibyo wabashije gucuruza se? Cyane mama, nacuruje rwose. Uyu munsi abakiriya bari bagwiriye. Nano guza udutenge two gukoramo modeli nshyashya maze. Okay. Numva ibyo nakubwiraga pazo. Mushiki wawe simbi imideli ye hari udufarangiza na kandi nanjye ndi gushakisha ikirago. Ese ubundi pazo, urumva wafatanya gushaka ubumenyi no gushaka amafaranga bikakorohera. Ikibazo kiriheze? Cyo nzabishobora? Pazo. Jyewe ntabwo nshyigikiye ko hangayikira ibyaha mu rugo. Ngo bikubuze kwigutusha. Ariko mama rwose. Ikindi kandi pazo. Ngiye yo ncuruje ni guko inshure ebyiri cyangwa zinarenga yo gukura muri set. Ngo inshure ebyiri? Pazo mbayimbwa mbayimbwa. Ya baba baba baba. Nibyo se koko mama? Erega pazo. Nge nasimbi tutari ku ntebe y'ishuri. Ibyo guhaha biduharire. Oya. Ntabwo tuza ngo mbagushaka cyo nakura nkinjiza rota yo simbi yinjiza. Kuko no gukema pe. Ndumva ariko none wari rushanwa tugiyemo. Ubyo tukushaka si? Sinabyemera rwose. Gaju utabeshye ubwo baragukingiye. Nukuri mama, usha kuvuze Valentine ari inyuma. Ukabuje wirukanka kuri nkaho ntacyabaye. Mama, nese ko bakingira ku kuboko wagize ngo nukuguru. Maze nahise nigira mu ishuri nta kibazo. Ngaho nyereka. Kuko ngomba kuba nzi neza ku rukingo rufashe. Singaha. Mama, karam. Gaje ari kukwereka aho bamukingiye? Yego. Ko hadakomereka sugira ngo wapfa kwamenya byoroshye. Nabibonye Valentine. Gaju wakoze rwose. Uzukuntu nyogokuru yari yanze ko njya kwikingiza. Maze nyine na Valentine tukamusobanurira. Mwakoze cyane kubimwumvisha abana ba. Noneho nabwo watinya gashinge se Gaju? Oya, nagiye kumva numva karanjombye. Kandiho gatwita bishira maze ninge watinyuraga abandi bana. Nuko Gaju, wakoze gutinyura n'abandi bana. Ubu rero ufite amahirwe menshi yo kutandura kanseri y'inkondo y'umura. Nese fisto, mumagare papa. Oya sine, tubanze dupfundikira ibisorori. Noneho ninjira agapfundura, duhita tumuririmbira. Papa! Kwe twagushakaga? Munashakira ikira? Twagira ngo ufore ikintu kiri muri iyi sorori. Aba bana ra? Si ibiryo biri mwose. Findura icyo twagutekeye udaheruka. Sha, reka ndebe ibintu mwatetera. Ni umutsima w'uburo? Nta bana muri ibitangaza. Gira umunsi mwiza. Dir umunsi mwiza sabukuru nziza. Umunsi mukuru w'amavuko. Harya navutse kuri iyi tariki? Yego papa. Twabajije mama tubwira ko kera wakundaga umutsima w'uburo. Yewe bana ba murantunguye pe. Ndishimye bidasubirwaho. Uwakubwira imyaka maze ntabona umutsima w'uburo. Papa, natwe turishimye kuri uyu munsi wawe kandi tugushimiye cyane uburyo twitaho. Bana banjye, nk'ibimba mwabitekereje gute? Ubu se niki nabakorera muri aka kanya koko? Erega inzira ntabwo hakinze. Umunsi mukuru akomeje iki cyangwa nakirerewe? Nyirama uraho. Yewe ndaho. Abana bampamagaye numva ngomba kuza kureba ibyishimo mu mwamurimo. Si umwana araho sine? Araho mama. Mume narimo kumbuye. Akira. Yapo chudi wa kana kuje wa. Ndabona mpageze muri mu byishimo. Kandi nanyenza aya makuru meza kuri sine. Ni makuru iki mama? Niko muri bwo mugabo witwa bose duturanye. Si umwapfushije umugore afite abana babiri se mama? Ni wa mugabo w'imfura. Okay. Gusa ntiyoroheye bona kwera abana. Umwana muto yo wararushye cyane mama. Nge nawe rero twagize igitekerezo. Igitekerezo cy'inyirama. Bose kurashaka ko sine amubere umugore akamufasha kwera abana. Ubwo urumva ayo mahirwe wayitesha sine.